Wowe twari kumwe, uzongere umbone turi kumwe. Amaso yanjye aratukura atari umubabaro? Ntabwo amafaranga yanjye ari mwe mwayariye mumperekeza ava ku isi. Ntiyari umukristo mu rusengero. Ibi nimbivugaho, urusengero ruri ntimuhari, ntimukihasengera. Ntabwo yapfuye kubera ubukene. Wagabanyije inzoga. Nizere ko umeze neza. Yewe. Ya mumuna haitu. Nizere ko mumeze neza, mukomeye. You Uyu what? munsi mbazaniye amakuru y'ibanga mutari muzi, mutari mwaramenye. No, no, Kuri no, so no. Abantu bose bamututse ngo ni umusazi, byose nabizanye kugira ngo mbibereke. Mwirinde ko mwese mwambaye agasanga kino kanjye. Oh shit! Oh shit! Ehe, ndashoje noneho. Ingegera zose zavuze ngo Theo yarasaze, izo masara arizo, byose nabizanye kugira ngo bibereke. Ya mumuna haitu much. Abantu birirwa batera bavuga ngo ni ingegera Theo, byose nabizanye kugira ngo bibereke. Theo yararakaye, abantu baravuga ngo ni umusazi, kandi ntabwo ari iki, ntabwo ari umusazi. Aririmbye abantu barabahemukira rwose. Muri ino video Theo yavuze uburyo bamunywesheje inzoga, bamara kumunywesha inzoga ngo bakazajya bamushuka ngo ntabwo uri meginga zirye tubare gukomeza. Wowe twari kumwe, uzongere umbone turi kumwe. Amaso yanjye aratukura atari umubabaro? Ntabwo amafaranga yanjye ari mwe mwayariye mumperekeza ngo njye kuyabikuza tuyasangire. Mwitwa abakozi b'Imana, nta mbabazi nzanabaha. Kwanza imbabazi z'umuntu niko zimeze, iz'Imana zihoraho. Ngenda nabihinduye, ndabababarira ze ngo muzamarire iki? Uriya urandaza ijoro umbwira ngo muvuge neza, uri igihone, uri ikigoryi. Mwe muzi ko umudamu wanjye yageze ku rwego ambwira ati: "Aho kugira ngo unywe inzoga, njyewe nk'umugore wawe twasezeranye, tubyaranye inshuro eshanu, esheshatu," ati, "wajya mu bagore ugasambana," ati, "kuko iyo wasinze umera nabi." Madamu, reka mbabwire, njyewe nigeze kujya kunywa inzoga, ndangije, kuko nabaga nshaka kubihisha umugore. Ubwo ni ibipasiteri byanjyanye, ibyo bicucu by'ibipagani bikwiye no kuvumwa, bikwiye no kugawa mu bantu. Umwe arambwira ngo nzajya ngenda ngura intoryi, kubera nari nasinze. Ndagenda ngura urutoryi rumwe 25,000 by'amanyarwanda. Mpura n'umupagani nawe warakaye, urara ijoro acuruza intoryi n'inyanya, aba arayijyaniye nyine y'umusinzi. Ngera mu rugo ndurya, umugore ararubona, ndamubwira ngo naruguze. Ibaze ngo namuhishaga ngo atumva ko nanyweye. Birangije mubwira ati: "Uru rutoryi naguze bari bambwiye ngo ntuzagire ngo njye nturya ngo nakugeraho mpumura." Ngo ubwo ndamuhisha, agera ku rwego ambwira ati: "Aho kugira ngo njye nkubone wabaye gutya, uzambwire ko wateye inda mu gasozi." Ibaze urwo rwego, wibaze uwo mudamu wihanganye gutya, uyu munsi tukaba tukiri kumwe. Ariko ugasanga abantu bari aho, ntiriwe mvuga ibyabo, barirwa bavuga ubusa, mubeshya, muteka imitwe. Ntabyo nzemera noneho, nta n'ibyo nkeneye kwemera. Uyu munsi ni nabwo mvuze nabi cyane, sinzanongera no kuvuga ibintu bibi. Nimwe muguma mu nkuru. Ndakeka mwayibonye iriya video Theo yavuze. Biriya bintu byabayeho, ntabwo ari ukubeshya. Bajyaga bamunywesha inzoga. Aya mumuna haitu much. Funke! Baba kumunywesha inzoga, bakamushuka ngo yewe intoki, umugore wawe ngo azabimenya, urumva, bakamushuka, bakamubeshya beshya kugira ngo anywe inzoga yinjire mu busambanyi, kandi kugira byabimunyweshaga nitwa ibihirimbiri by'ibipasiteri. Nubwo narababwiye ngo ntabwo nuko abapasiteri, ariko n'umunsi baba bashaka gushirira, bashiririza, namara kubashiririza nkabashirukariza, namara kubashirukariza. Gutya twagiye rero kugira ngo dukomeze maze Theo yavuze ubu mama we yapfuye asera mu rusengero, ari pasiteri. Abo bapasiteri n'ihindi ari inshuti ze, bakanga kumufasha, ariko harimo n'abamufashije bakamuha amafaranga, akagira ute, akajya muri studio akoresha iki indirimbo mwagegera mbere. Ejo bundi 2000 na kangahe, ntabwo aribwo mama yatabarutse ava ku isi. Ntiyari umukristo mu rusengero. Ibi nimbivugaho, urusengero ruri ntimuhari, ntimukihasengera. Ntabwo yapfuye kubera ubukene twari dufite, tukabura isanduka, abantu bagateranya, tukabura urubaho, tukamara umunsi wose, abantu bagatangira gutanga isanduka yabuze, umuntu agiye gutangira kunukira mu nzu, tukagomba gufata intebe twicariraga ya karambarazi tukayishyiraho. Yamunzwe, yaboze. Ubwo abantu nababonyemo uruhe rukundo, ko n'ubundi nsanzwe abantu nyine mbakekamo urwango, nkaba mbona mushaka kurunyereka cyane? Ubundi munyangira iki? Ibyo bintu ntibyabaye ku musozi wacu, abantu ntibabizi. Umumama kuko yarapfuye yaraheze aho ngaho. Mbibwira abantu, mama yapfuye yarameze ihembe mu mutwe nk'iry'ihene. Hanyuma bidana cyazima. You what? Mwangegera mu mwanya y'umugore mureba uburinganire n'ubucucu. Niba hari ikigo giti kigera kiri kureba videwo yawe cyarahemukiye pe, ndagira ngo mubwire ko uzakwitwa niba utagira amazi. Rero umukozi w'Imana yafashije abantu benshi gukira, abakira mu nzira y'ukuri. Yego rero ni videwo ze ebyiri nashakaga kubereka, nizo zimaze. Murebe n'indi videwo Theo yavuze nayo tubone gukomeza. Ngiyo. Ndi umunyacyaro, ndi umuturage, aribwo mvuye za Kabarondo, iyo za Kibungo, za Kayonza. Abantu bamfata amaboko, baramfasha abantu. Ngabiringiye abana b'abantu barabahemukira, abikuzo Mana yacu kuko babikwiriye abiringiye. Yesu, ni kumva utuntu turi kumfata mu maboko wanjye. Nyababyeyi gutunuka narasaraye. Hano hirya kwa Nyakorode baherutse kuba ibihe ndakugende. Mvuze umwana wese nuko mbatera maze iyo yaba yitwaye ntabwo yabonetse, ariko nahise nsanga nyamara ingegera zo kuri TikTok ziri kumbaza kuri WhatsApp kuko naheruka gushyiraho video, kuko naheruka gukora iki, narataye, narasaraye ingegera rero ntabwo ari inzoga, sinywa inzoga, ndi umurokore. Nuko rero ibya Theo ni aho tubisubikiye. Theo ni umukozi w'Imana mu gihugu cyo mu Rwanda, mu Burundi, muri Congo, Uganda, Tanzania. Icya kabiri cy'abamufana kiva muri Tanzania. Nuko rero ingegera zimfana ziva mu Burundi. Mu Rwanda afite ingegera ebyiri gusa zimfana, abandi bose ni Abarundi. Yeah! Reka dushime Imana yuko Theo ibyo byose byakemutse. Baramwanze, baramurwanya, baramushuka, baramushuka ajya mu busambanyi. Umugore bagereho amubwira ngo: "Mugabo wanjye, yo kugira ngo ujye kunywa izo businde, genda utere inda 730 nzazirera. Aho kugira ngo uzajye utsinda, genda urebe umukobwa urungushura, nzemera murere. Aho kugira ngo usinde, genda bakumurungushura mu kabuno bagatobore, nzemera navuze. Aho kugira ngo ugaragare nabi, genda ukore iki, nzemera nyirengere." Muri iyi si biragoye kubona umuntu wakwizera ngo agufashe mu bintu uri gukora. Wangegera wajegera ugerera aya masaha ndebe uraramuka utambaye, reka ndagushimira nawe. Ibintu biba byatuvunnye, tuba twavunitse, ugasanga nawe aha ibyacu ntaho tugiye kubikora. Jesu! Theo yakoze ibitaramo byinshi. Theo yarongoye abagore benshi, arabumva, ariko uruhare n'umuco ngo bari kumutsura mu kabuno cyane, ntawamenya Imana. Rero abantu baramwanze, baramurwanya, bamufata nk'ikiwerewere, kandi Theo ntabwo ari ikiwerewere, ni Ndirimba iriya. Narababwiye ngo ntabwo ushaka kumushinura cyangwa mushinurize cyangwa mushinirarizinge, ahubwo ndashaka kubabwira ukuri kose. Bitewe n'umugabo w'ikiwewere bashutse bajyana kunywa inzoga. None se ndabizi muravuze, muramututse, muraraka. Mbwira ukuntu waba uri umuntu muzima, bakakujyana kunywa inzoga, bakazikugurira ukazinywa, bakakugurira abakobwa ukaburungushura utabifitemo ubushake. Ibyo bintu birashoboka? Oya, oya, ntabwo bishoboka. Nawe yarabishakaga, yumvaga kumbuye ku kabyeri, nyamuneka, yumvaga ashaka kubungukiraho tubiri. Erega inzoga nimuzinywe, nta kibazo, ko ziteguye zisohoke. Rero noneho ngo yarakaye ngo nta muntu uzabarira yacu, ntawe yasizoye ngo nta muntu uzabarira n'ubu. Ariko data turashaka urimbura agaseranye. Ariko icyo nababwira cyo, abakozi b'Imana, ntabwo nshaka kubatuka, sinshaka no kuzongera kubatuka, kubera yuko abakozi b'Imana baratuka, baravuga igihe hambiriza mu isi no mu ijuru gishobora guhambiriza. Niyo mpamvu nanjye ibintu by'abatuka abakozi b'Imana ntabwo nshaka kuzongera kubigarukaho. Niyo mpamvu Teo Wagabanyije inzoga. Waretse navugishije uri wanyu ndasara, none ni gutuma mbona ukuntu nivugira umutote bamurungushuye yasaze wangegera. Ngo urabeshya. Reka mubwire, uzongera kuri agakinze inzu yawe bakakwiba, uzambara ziba se wamabye. Ibyaseho byose uko byagiye bigira ute bikomeza. You what? Oh shit! Oh shit! Umwanzi w'inzoga arakarongora ihene cyangwa ingwe. Ikindi nababwira cyo ni uko Teo ni Umunyarwanda wacu dukunda cyane, ariko abantu bamurwanya ni abakozi bagenzi be. Gusa icyo nababwira cyo, abantu bafite inzigo bose, ntugende utangore subscribe. Umuntu ufite ubugome ntugende utangore subscribe. Icyo nababwira, muramuke.